Urayafashe siko nari mpireba se, ninjye urateka? C'est pas possible. Nashatse umugore w'iki hohadina akurudi, nge nzakukubita umugeri ubibone. Unkubite umpora iki? Sasa mbona imbabura yafashwe, isafuriya iri hano, ntabwo ushobora guteka. Nakubwiye ko uyu munsi ntagutekera, sinzi nimba ufite amatwi yo kumva. Nakuzaniye iki, madamu? Wanzaniye iki? Uzashaka umuboyi ariko. Ya. None. Mada. Uyu munsi ntabyo nteka. Mada, unasema? Umva. Mada, nari nkandagiye hejuru y'imbabura. Babura yafashwe wa. Idafatwa. Yafashwe. Mada, urabiteka. Ntabyo nteka, nakubwiye ko uyu munsi. Mada, ndakwambira. Nakubwiye ko Urabiteka. uyu munsi nta gahunda yo guteka mfite, biriya ari amahahiro Mada, yawe. ntabwo nakuzaniye ku ntabwo nakuzaniye kudateka, nakuzaniye guteka ku. Ntabwo mbiteka. Sema ari njye ukweli. wumva se, nta matwi ufite yo kumva ubu? Ndakubwiza ukuri, nagusubiza kwa nyirakiramajari wanyu. Bitwaye iki? Muri ruriya rutumva ingoma. Bitwaye iki? Sha, uretse nkwereke sha. Umva, ubyikorere nawe, ufite amaboko kandi ufite n'amaguru, ufite n'ubwenge, uratekereza, nawe ubyikorere. Ayo mahahiro yawe nakubwiye yuko ntayateka. Uzajya ugenda uhahe irobo y'inyama ngo wahashye. Araje, aragiye, azanye irobo y'inyama, azanye ubujumba ngo ninteke. Umva ko ntamusuzugura, uyu munsi ndamusuzugura, ntabyo nteka, ntabyitekereza. Nta soni, ubundi se buravuye kuzitoragura hehe? Nawe yarambonye arakabye, nabyikorera. Ngo iki? Ese wari uri kuyu? Mada. Uyu Yewe. munsi kuramo ijipo nawe wambara ipantaro y'umugabo. Mada. Ariko umugabo asigaye yambarana n'umugore. Ndazipiga Ugiye kambeni. kubyitekera. Sasa. Sasa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntihakagire umugabo wambarana n'umugore. None utangiye kumva yuko twambara neza se? Urabona twambaye neza, ugiye None ko kunsimbura. muzanaga ibintu n'ubufatanye mukasuzugura. Ngomba kugusuzugura, ariko iyo myenda ni iy'abagore, ntabwo ari iy'abagabo. Mada. Mimi napiga. Mada. Kaye. Mada. Ariko ubwo ugiye inyama z'inkoko zitumye wambara imyenda y'abagore ngo ugiye gusuzugura. Sasa mimi, sasa si wowe sasa uvuga ngo ntabwo utekera umugabo. Ntabyo nteka. Ntabyo nteka. Sasa ndabiteka, nta Ubiteka? kibazo. Oya, ntabwo nshaka kujya mu nkono rwose, bireke, mushiki wawe naza abiteke. Oya, basi urabiteka. Ntabyo nteka, mushiki Cyangwa wawe aza abiteke. nifotoze nshyire kuri Instagram. Bitwaye iki? Nshyire kuri Facebook. Nushaka ushyire ku Rwanda rwose. Mada. Bose babibone. Njyewe ndakubwiza ukuri, abagabo bashobora kuntwara. Bashobora kugutwara, abo bagore bazagutware. Mada. Ubwo se umugabo wambara imyenda y'abagore? Ubona sasa. Urabona Ufite ntagusumba. ubwanwa, imisatsi, amariba urambaye. Mada, iyi ni mintu kubera imisemburo myinshi, mada. Ariko umugabo na nakumira inyama y'inkoko ikoze ishyano da. Ese ubona sasa mimi napiga. Ubu inyama y'inkoko itumye wambara nk'abagore. Umva, ngereka nkubwire, subiza zino nyama mu nzu, mushiki wawe naza Oya, aziteke. gira hasi kure. Oya, ntabwo. Tugire gutya turebe. Bitwaye iki? Yewe we! Mada. Ariko yewe we! Mada. Ariko abagabo bo muri iyi minsi, ariko se babyita vision, babyita Mada. Yewe we, ni iterambere. Mada. Inyama izi nyama wagira ngo zirimo satani, inyama zikoze ishyano. Mada. Inyama z'inkoko, ibijumba bikoze ishyano pe. Mada, nta n'imfundiko mfite, mada. Yewe we, twatugura aratwerekanye, nyagasani, mbabarira, mushiki wawe naza abiteke, abiteke ariko. Urabiteka cyangwa ntubiteka? Njye ntabwo mbiteka, mushiki wawe Sasa naza. sinkuramo ijipo, sinkuramo ribaya yangu, ibayita ribaya yangu. Niba ari ibyo, kuri Instagram bose babimenye, umugabo wahindutse umugore, nta kibazo. Reka nkubwire, ntabwo nemera yuko ujya kumbagura, mushiki wawe arahari, araza abiteke. Ubwo urabiteka? Ntabyo nteka, mushiki wawe aza abiteke. Ah, Nta soni, ubu ariko ugiye basi kumbagura. nifotoze gutya. Bitwaye iki? Ah. Bitwaye iki? Mada. Wanaberewe ariko. Mada, Yewe unaniona? we, waberewe. Ntabwo. Haburagaho akarujerevre Yeah. ngo ubundi we wabahaye iki? Sasa. Wahatwitse. Sasa. Ariko uziko burya abagore bambara neza. Hari abagore nabo bagiye kujya bambarana n'abagabo di. Ariko Wahatwitse. kuba waravuze Bibiliya ukwivuga. Ijambo ry'Imana riravuga. Ngo ntihakagire umugore wambarana n'umugabo. Ubwo se uryishe? Uwo mugabo nawe ntakambarane n'umugore. None wowe urabyishe neza. Ariko rero buri muntu ajya amenya imirimo ye. Nawe rero ugenda uteke nk'uko nawe nanjye navuye kubihaha, sibyo? Ngagenda. Bitaba ibyo Ngagenda. Ndabizonga. Genda ukuremo imyenda. Ndabizonga. Nabibonye. Ngagenda ukuremo imyenda, ndaje mbiteke. Sasa. Ndaje ngutekere. Aha. Ngagenda ukuremo Imana imyenda. ishimwe. Ngagenda, numvira Imana. Imana ndayubaha. Iyo utavuga iby'Imana, ntabyo nari guteka. Ego wa Mana we, narumiwe koko. Ubu se koko, Mana yanjye, umugabo atangiye kunyambarira imyenda ngo agiye guteka, ngo mu gikoni ngo hajyamo abagore ngo bambaye amakanzu. Nyagasani Yesu, inyama zirarikoze aha.